Ibaze ko ari ubwa mbere nimenye ko ngira umu boyfriend mu Budage. Sha ntabwo boyfriend ngiye ngire mu Budage njyewe. Reka nkubwize ukuri. Ngiye guyanjye. Kuri guyanjye utabishize mu maboko y'Imana uko ngiye ntekereza uwo nzashakira. Uzakunda. Ni umunyarwanda. Ni umunyarwanda. Umuzungu ku buryo yangira aho byamugora koko. Eh. Byaba. Ese baba kubera ukuntu bibereye mu Budage. Nudo karakteri wifitiye n'ukuntu uteye n'ukuntu bayo. Yanze karakteri yabo kora nge narahabaye. Eh. Karakteri yawe. Numvaga rero washo wakwikundira abazungu cyane. Yewe. Mbonye umugabo umeze na papa wanjye. Wa muntu ya yabane. Wa mukura heza ko yari. Namubwira ngo suda tagi nka narebi ngira tugende tubikore birangire. Kwere wo mbanzi ko uzabana paka mpfuye. Ndi ngumwe. Icyo ngewe nshimira Imana ikimana yandinze mu buzima bwanjye. Kutagenda cyane mu bagabo. Kutagenda cyane mu bagabo. Bivuze ngo wabagiyemo gakeya se? No. Kutajya mu bagabo. Kutajya mu bagabo mvuga ngo eh ngo ni mwiza ngo eh ngo yagira iki? Oya. Sha tuganire tuba abajama twiganire n'ubuzima. Ariko ibintu byo kuzana iby'iki n'iki. Ngo kuryamana n'ibiki ewana. Aho ngaho uhita umukatira. Mbere kana bivuga mba nabimenye ku buryo atazana bimbwira. Ubimenya gute se atarana bimubwira. Ubu twitwara nange ari ukuntu atari tu umuntu. Ko iki gihe nango nge naryamana nawe kandi igihe nshaka kuryamana nawe ukora ngukunze kora nzi kuzambera umugabo cyangwa tuvuge ngo umugabo ateza akazambera umugore ariko mu bitekerezo nago duhuje. Utamuko ariko ngo byongera urukundo babo. Hoya uzahantu biryoha. Ibaze ko umukobwa aje mu muziki. Imiryango akenshi bitekereza ko bazamutera inda azabikira. Umugabo se nagatera inda? Umugabo nagatera inda? Arayitera. Nicyo mvuga rero nago mama wigeze agira ubwoba ko wenda bashaka kuzamutera inda umukobwa. Uzi icyo gitangaje? Kambwira amagambo ngo mani ngo nakureba nakumva fine ikomeza. Ntabwo wanshuka. Ese ni iki natafite ku buryo waza ukambeshya mu matwi yanjye ngo babo urabizi ngo nzagura iPhone. Aho ngeze ubu na famiye yanjye aho tugeze ubu ntabwo ari wowe bitufashijemo kandi nanjye nimbyubakira nakabirwaniraho nanjye nzabigeraho atari wowe mfimfashije ngo uze kumbwira ngo baby. Ngo nagusohokana. Twajya iri muri se. Ngo nzasohokana papa wanjye nirebere papa wanjye mbwira ngo je t'aime papa. Ariko mfite icyifuzo kimeze na gutya na gutya. Papa ngo umupapa ufite abugore ugenda gucitinga ibiki ewana. Mvaho unagende sinye n'aya amafaranga yawe. Never. Never. Aho ibyo nambaye ibyo ndya nago hari nago nkuzi utangiye kuza mbwira ngo nzakugeza he. Uzangeza he se aho ngeze niwe wahangije. That's how it is. Nuko bimeze se aho ngeze niwe wahangije. Ariko Imana yakurenze abagabo. Imana yandinze abagabo. Sinzi impamvu ibyo ubwo rero nzayobaza Imana narapfuye. Ese Imana wakoze iki ku buryo? Ibanga wakoresha naryo ntabwo ryoroshye. Reba ukuntu uba wambaye ariko. Icyo ntigitangaje ibaze ko n'abagabo banereta nambaye gutya. Eh. Icyo kincanga. Ari abamama nabo bagenda hanze bakavuga aho umwana wanjye agomba kuvuga ikifaransa. Nta mpamvu yo kuvuga ikinyarwanda ni ubuturage. Wavugishije umwana wawe mu rugo ikinyarwanda n'ubundi aho yigira akavuga ikifaransa ushaka kumwigisha. Ntuzi si ibyo? Shaba bimaze kuba ubwenge bwiza. Avuga ikifaransa. Urumva nibize muri francophone muri international de Kigali twize muri Martelet mu kifaransa. Mama aravuga ngo naribi yibagirwa icyo kifaransa. Ariko ikinyarwanda. Ikinyarwanda. Si bishoboka. Nagataha mama wanjye akambwira ngo urashaka kurya iki se mwana wanjye? Papa wanjye akaza. Und wie war deine Arbeit? Danje namwemera kandi nzakomeza mwemera. Paka mpfuye nta n'ubundi nzemera mu buzima. Nijye mba mbona ariwe perezida wacu. Boga. Kunaba yambaye, kunavuga n'ubwenge. Bega perezida tugira. Uziko tugira mu perezida urenze. Ni n'amahirwe ko wavuze ko uzashaka umugabo w'umunyarwanda. Nzamushakisha cyane ariko naba ataba afite ubwenge bwa perezida zambu. Utazi kuvuga kuri nzamugenda toka. Yes, ndangu suze kandi mwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV. Nizere yuko umeze neza, nizere yuko aho uratandukanye ku isi ibintu bimeze fresh, ko bitameze neza ndamukomeza mubwira ngo yihangane mu buzima bibaho. Uyu munsi nabo bitameze neza, ejo humura bizagenda neza nkuko bisanzwe. Amakuru n'ibiganiro biba ari akagaruka ku Kisimbi TV. Ndi kumwe n'icyuki babo. Icyuki se nono uyu munsi ndi icyuki. Ejo bundi uzanyita nse ngo madamu.
Wanaribiye icyuki kiri hano. Ngo ndi icyuki. Ariko urugwiki we. Mfite ubuki mu maraso. Kandi noneho unigirira urukundo this. Ni Imana. Mama wawe arugira. Twabivanye muri family response. Je pense que twabivanye muri family. Icyo cya mbere kugira urukundo rurega ntabwo umuntu ari we wese urugira. Ni umugisha ubukomeye. Kandi umuntu agomba kubyukira cyangwa ntabwo nakubeshya ntabwo mbyuka nsenga. Ariko ngiye kuryama ndasenga. Akavuga ngo mana data wafashe. Uretse bobo uretse uretse uretse. Iyo ubyutse wowe ntabwo usenga. Mbyuka ndi muri stress. Icyo kibi. Rwose mbyuka nta mahoro mfite mbyuka ngo ye baba we ngomba kubyuka. Kora ndahunde. Breakfast. Ariko yanatakare. Amahoro yanjye mfite kwitekerezaho yo mbere yuko wagira kukuvugisha ukuri usenga mu gitondo ntabwo nabeshye nyine umuntu none se nzabeshye kandi Imana ibibona mbeshye abantu ngo Imana niyo ngiye nizera kurusha abantu ntabwo urashaka ko wasenga mu gitondo ari igihe bishoboka ko ntabwo nabeshye ari n'igihe mbyuka nakavuga nasenze mfite uwo mwanya ariko kenshi ntabwo bibaho akenshi mu gitondo ntabwo babo asenga nsenga nyimugoroba ngiye kuryama mvuga ngo Mana dato hejuru urakoze wandinze umunsi wose ngeze mu rugo nta stress no yapana stress nubwo nahura na stress ariko nariye nanyweye abiye wanje barakize na urwaye nawe bose baracyariho sari ibirega nago rego nago umunsi wawe wagenda nuko umuntu avuga ngo nobody is perfect na amigo hanze cyakora ni perfect yes nekereza ko numunsi na munsi wabyuka mu gitondo ukavuga ngo ibiri byose kuba wabyutse birimo kugenda perfect nuko nawo nuko umuntu ameze ngo nobody is perfect n'umunsi ntago gira perfect ese babo usenga mu gitsenga mu kidage cyangwa usenga mu kinyarwanda itangaje nsenga mu kinyarwanda usenga mu kinyarwanda hanyuma watekereza ugatekereza mu kidage wapi biterwa biterwa na biterwa se cyangwa bite kuri cyo ndi hano nekejeje mu kinyarwanda kenshi utekereza mu kinyarwanda yego ariko nagira hariya ari muri stress mu kidage Hari yase umva ibaze ko nivuganaga nanye mu kinyere mu kidage ari nge bicaga kidage cyane cyaranagabanutse ngoma gusubira nagatinda yo myaka n'imyaka ariko nago ari cyo kibazo yewe je pense que biterwa n'ahantu buri biterwa n'ahantu uri n'ibihe urimo kandi no reka nkorohereze gatoya sibyo abantu bajye bamenya ko n'umuntu turi kumwe ari imi kandi z'ubwenge yego reka tubanze isengesho mu kidage dusaba imana yuko yaba hano muri iki kiganiro senga mu buryo bwanjye mu kidage okay Vater unser Himmel ich danke dir Gott dass du mir heute dir da warst dass ich heute sehr gut aufgewacht bist bin meine Eltern sind sehr gut aufgewacht ich gebe dir meinen Tag denn du bist der Große hier ohne dich funktioniert nichts auf dieser Welt aber ich danke dir für alles, was du für mich getan hast. Denn ohne dich wäre ich nicht hier, wo ich jetzt gerade bin. Durch dich haben wir alles erreicht, was wir erreichen sollten. Und wir haben noch viel, viel mehr Sachen im Leben. Was kann das denn hier rief weggeguckt? Ich weiß, Udebe, wenn du... Oh Gott, da rief du! Aber wei. Es gibt mir ein Zehn, das ist ein bisschen. Ja, rein, jemanden, Baba, der ist. I'm so sorry, God. Oye numvaga kubera ukuntu amagambo wangu nari nange reka nkubwize ukuri simubeshye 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 ngiye ndumubwize ukuri kuko nange menyere gusenga kuko namenyereye gusenga mu kinyarwanda nange bibanje kuncanga gusenga mu kidage yego nabo nabeshye bibanje kuncanga ngiye ngiye ariko ndabimenyere ibyo bintu atari byo cyo kidage nange bari urimo kumva ari igishinwa numvaga sibyo bintu numvaga uri muri adufera cyo nabo nababeshye usenze uvuga ngo iki reka nkubwire nshima imana ko nyibaho ndimo guhumeka ko ababyeyi banjye bahumeka njye bwa mbere iyo nsenze mbanza gushimira imana ibyo yankoreye sibyo ntabwo wabwira imana ngo data wo hejuru ngo uyu munsi nabyutse sasa agendana nanjye mu nzira yose utabanza no gushimira ko nanabyutse mu mahoro n'ababyeyi ko babyutse mu mahoro sibyo bwa mbere urabishimira imana ukavuga ngo data ndagushimira mbyutse narwaye byutse mfite ibintu byose ababyeyi banjye baracyari kuri njyewe ikintu gikomeye ni kuba mvuga ngo ababyeyi banjye baracyariho kuba nyine bariho bahumeka nawe uriho kubera njye ndacyari muto kandi hari benshi babuze ababyeyi mama wanjye yabuze ababyeyi ari umwana muto ntago yabonye na mama we ntago yabonye kera nk'iyo mama wago ngiye mba ngomba kubishimira imana kuba narageje n'iyi myaka mfite n'ababyeyi bombi kandi banagukunda
cyane. Urakoze ari nabantu bavuka bangana n'ababyeyi ariko ngewe nobody's perfect. Nurugo nago ruri perfect all the time ariko urukundo rurahari cyambere ariko umuntu agira n'urukundo ku bantu yaba ari mama umwana we yaba ari umwana ku mubyeyi wabo ku mubyeyi kuri papa cyangwa kuri mama urugo rukundo ruwa nyine rurakenewe mu rugo so niba ruhari ni first of all nicyo cyambere mu rugo ariko ari nge nawe umwana nanye narakuza ari nge ntago baba baradukunze wowe nabonye papa wawe aguha bizu bizu umunsi mwiza ariko yavuze mu kidage papa nyine umuntu ishaka wanjye n'umuntu natashaka bize nimajana ko yakwiye ngo umunsi mwiza cyane papa wanjye ndamukunda cyane love you my dad is my everything actually I really love him and I really respect him a lot it was because in English because my dad doesn't speak Kinyarwanda so yeah dad I love you a lot ich liebe dich über alles papa wanjye ndamwemera cyane ariko nago nkunda kuvuga witwa papa cyane mu ma interviews wivugira mama cyo uzabimenye kubera yuko kubera mama wanjye she's social kurusha papa papa wanjye akunda privacy ye cyane kurusha nuko twebwe nanjye nkunda privacy mu buryo bwanjye na mama wanjye akunda privacy mu buryo bwanjye ubundi ndabyihisha sibyo muzi imiziki yanjye n'ibintu mu buzima zitenga gusa nabindi muzi sibyo byiza se ariko ibaze ko papa wanjye na Instagram agira ariko shaho buriya buzima kutagira Instagram na Facebook agira shaho ni bwiza na Snapchat n'ibiki na Twitter agira amakuru WhatsApp wabyuka soma amakuru ya makuru kuri phone yisomera ibitabo bye WhatsApp ni iki na abantu muri famiye cyangwa abantu bakorana mu kazi bandike na Bob business cyangwa akabaza babose babo meze neza mu Rwanda hari icyo ukeneye gutyo ewa no gutyo so rero papa wanjye yarambwiye ngo babo I love you a lot and I respect you a lot and I'm here for you ariko abek Susan shire hanze muri interview zawe yunkira because I support you ariko uzabanza undeke mu mahoro yanjye afite confidence shaho sibyo eh narakoze reka uzi imyaka mfite ubu 21 igiye kuza narashaje hasigaye ko nyiri udusatsi tw'umweru hasigaye ko nyiri udusatsi tw'umweru abaye ubukwe bugiye gutaha ubukwe buzawe vuba kuri 21 wari uzi yuko umuntu aba yemerewe kurongorwa mu Rwanda hano mu Rwanda ariko mu Budage ni 18 sibyo bintu narinzi ko mbyemerewe kuva kera mu Budage ni 18 ariko menye ntiwigeze ubyemererwa nanone kubera ko umunyarwanda kazi njyewe nubwo naba mfite imyaka 23 ubukwe ni ikintu nubaha cyane ubukwe ni ikintu wubaha ubukwe ntabwo ari kubuhuka hari igihe wahubuka mu gukunda umuntu bitewe ukuntu wakunze ukuntu ameze karakteri ye mu kwitonda kwe ntutekereze kuri future ariko umenya ko umuntu iyo ukunze umuntu suzavuga ngo uramukunda cyane kubera ntabwo waramumenye ijana ku ijana ahubwo babo njye ngira impungenge kubera ukuntu ugira urukundo rwinshi muri wowe cyangwa rugira koko si byo njyewe ukuntu nteye wankunda ni ibindi bintu umuntu wese akunda agira urukundo ntabwo ari bona umuntu urugira njyewe icyo navuga maybe iyo nagukunze ndakabya sometimes mu gukabya ni iki nk'urukundo rwanjye koko rwose aho niho wavuga se babo yababara kubera icyo gihe nanjye wambabaza ndi umuntu ukunda koko ndakunda pe urakunda cyane ibaze ko mbivuze numva nari ndakunda koko ndakunda niko kuri ariko nk'umujama waguye mukiye ngiye mubonye namuhana nanjye amemukiye nabisha mu nganzo z'imana akabeza akazamuhana n'umuntu uwo ari wese nakunda akambabaza tubivane n'ubyo mu rukundo njyewe ntabwo urukundo ntabwo ari rega urukundo ntabwo bivuze ngo kuba ufitanye ngo boyfriend cyangwa ngo girlfriend njyewe mba numva ari urwo ngoro oya ari n'igihe urukundo ni ikintu cy'ukumvikana n'abantu mu isi hari igihe wakunda n'umuntu bikakurenga atari sheri wawe ariko icyo gihe nawe ni ko umu boyfriend wawe cyangwa umu girlfriend yakubabaza niko n'uwo muntu usanzwe umuvandimwe tubivuga gutyo yakubabaza urumva biterwa n'urwo rukundo muba ufite to njyewe icyo rero ni iki icyo nirinda ni iki uzandebe ndi umuhanzi nanga kujyana n'abasitari benshi kubera iki se wowe wirinda nirinda oya njyewe it's about the vibe urebye ariyeri ndamwemera cyane ndamukunda cyane kandi wowe watumye atandukana na June abantu baravuga urumva ngo hari uburyo ngo babongo urabona ngo babongo yemere nk'agahungu njyewe nkunze umuntu bikaba official
Yena ngo nyambeshye. Nanabyerekana koko ko mukunda nago naza mu munyamakuru ngo mbyemere. Nabishira hanze. Twabibone byo ngiye. Kwera icyo gihe. Nago wewe nubundi urajajinga su judginge. None ndi ndyama mu mahoro nubundi ndarya nubundi ndanywa n'ama judges uzavuga nacyo binwaye. Urumva? So nimbyerekana nzaba mbyerekanye kwera mukunda uwo muntu. Ariko nago nzahakana umuntu nadakunda. Nago nzakubwira ngo umbajije ngo simurakunda ngo mvuge ngo. Ngo oya. Uzi cyo nakubwira? Uzige nagusubizaho? Ese baba yageze hari umusore ugeze kumbwira ngo ntago mukundana kandi nzi neza ko mukundana. Uwe yarinde. Kiganiro twakoze mbere yuko tujya kuri shop yawe. Wanzu ubwira izina rye ndabyemera cyane. Mu Budage. Yitwa gute nyine? Kevin. Nago nabivuga. Ibaze ko ubwa mbere nimenye ko ngira mu boyfriend mu Budage. Sha nabo boyfriend yange ngire mu Budage ngewe. Reka ngubwize ukuri. Ye guyanje kuri guyanje utabishize mu maboko y'Imana uko ngiye ntekereza uwo nzashakira uzakunda n'umunyarwanda n'umunyarwanda umuzungu ku buryo yangiraho byamugora koko eh byaba bise baba kubera ikintu bibereye mu Budage n'udukarakteri wifitiye n'ukuntu uteye ukuntu bayo karakteri yabo kora nge narahabaye eh karakteri yabo numva rero wakwikundira abazungu cyane yewe Bonye umugabo umeze na papa wanje. Uwo muntu yabane. Wamukura hehe zako bya. Anamubwira ngo suda tanga inka nare bi gira tugende tubikore birangire. Kwera uwo manzi ko tuzabana paka mpfuye. Ariko ubudisi bazazana iwanyu inka. Ni ngombwa. Papa wanje bazaba mutwaye mukobwa we. Eh. Urumva? Ehe. Papa wanje turakundana cyane. Nago wabyumva. Harya ni wowe mfura babon? Ngiye bucura. Niwe bucura urabyumva rero kuba ndi bucura kandi niwe ni nge mukobwa mu rugo. Niwe mpamvu yitwa Teta. Nitwa Teta kazi. Eh. Bampaye izina ryiza. Nditetesha mu rugo. Yitwa Babo Ek8. Ek8. Ugiye kumbaza impamvu nayifashe. Oya. Mane shimwe. Urakoze. Eh, yitwa Babo afite indirimbo nziza cyane. Yitwa Yogurt. Eh. Yakoranya na Bruce Melody umuhanzi utakigaragara mu buryo bworoshye. Ako ni ndirimbo nziza ni ndirimbo iri kuri YouTube channel ya Babo Ek8. Ndaza kuba ha link hano hasi kugira ngo ibintu bigende neza. Ni ndirimbo kabisa ubona ko Babo yakoze ari muri vibe. Ari nani muri vibe kabisa. Wari muri vibe ariko noneho hari amashusho ari mateye ubwo. Kenji nayo uvuga nagara akazi nzakuzanira Sasha vibes. Umubaze ngo impamvu wakoze ibyo bintu ni. Babo ntabwo bitekerejeho. Okay donc urabona ngende mu rubwizo ni kuri. Abantu bangundi cyangwa banyange mbere ko mbere ko mbeshya ndicicikira nakubwira ngo nsaka ugacaceka nakubwira ko natashaka gusubiza icyo kibazo nakubwira ko sinshaka gusubiza icyo kibazo byemere cyangwa subyemere kuri icyo gihe nanye mbavuga ngo mbere ko mvuga ibintu bibi cyangwa byiza reka nicicikire ariko ngiye mbona ni indirimbo yanjye nabirenze ama open person I'm very open umuntu ankunda ukoneye anyanga ukoneye I don't care ariko mfite abankunda tubagukunda so ikintu rero navuga murari ya mashusho dukora iriya video urabona nge na Bruce urebye abenshi niko abantu batabyumva muri iyo ndirimbo mandirimbo wangira ngo nige mu jama wirebye indirimbo mani mu kuririmba wangira ngo ndi umutipe ndimo gutereta umukobwa biriya nabyo byanteye kwibaza urabyumva simbivuze kandi arabenshi nago babyumvishije ariko ndabivuze oya oya kandi birimo ariko ari benshi batabyumva harano uvuga ngo gukubita iki ni ariko ari benshi batabyumva oya barabyumva kandi ubu ngo bajya no kujyayo kubyumva cyane none bakavuga batereka twumve so urumva kije nagiye muri bishego we oya iki ndeba muri vibe rega akazi yewe ese bishego uzi ari byo uzi ibintu ndabizi ni ibintu bitari iki umuntu wizera imana nago byabyemera ariko singubeshye aka ni akazi kanjye kandi Imana irabizi ko ikunda icya mbere niko waririmba wavuga amagambo utabikora it's fine nge nabyo nkora umuntu uzaza kumbeshyera azambeshye sava ariko umuntu nzi hano mu Rwanda cyangwa hari hose yaba ari mu Budage yaba ari hehe ndi umuntu utakora tuvugisha ukuri mfite 20 numwe igiye kuza igiye kuza 21 mu kwa 8 tujye kugera mu kwa 7 subiza ngo ndacyafite ukwezi hafi sibyo muzi 21 ndumuntu mukuru uri inkumi ariko ndi inkumi icyo ngewe nshimira imana ikimana yandinze mu buzima bwanjye
kutagenda cyane mu bagabo. Kutagenda cyane mu bagabo. Bivuze ngo wabagiyemo gakeya se? No. Kutajya mu bagabo. Kutajya mu bagabo mvuga ngo ngo ni mwiza ngo ngo yagira iki? Oya. Sha tuganire tuba abajama twiganire n'ubwo. Ariko ibintu byo kuzana iby'iki n'iki. Ngo kuryamana n'ibiki ewana. Aho ngaho itumukatira. Merekana bivuga mba nabimenye kuburyo atazana bibwira. Ubimenye gute se atarada bikubwira. Ukuntu twitwara nange arukuntu atereta umuntu. Imana nago reka mubwira ikintu mu buzima umuntu arakundana. Arije nawe ubona umuntu ukamukunda ukari nabimubwira ukanamwereka urwo rukundo rwose. Ukanabimubwira straight apana kuvuga ngo urumva ngo ntago nabivuga. Ariko igihe ngiye ukuntu meze umuntu nkunze ntago nje nzahinda kumubwira ngo wa sex ngibiki nibiki. Urumva? Hako nubuzi. Iyo kigeza abankunze. Biri mu bigize ubuzima babo. Isara boda n'urubaho. Rero icyo gihe ubushize ibindi bintu mbere. Nge mbere ko tugera oya. Mbere urakoze mbere sex izaza maybe shanago ngende umuhesha kazi izaza maybe twarakundanye imyaka ingahe cyangwa ameza ngahe ariko naramumenye ukuntu ateye nago ari ukuntu uhura n'umuntu akagukira ururimi rwiza akubeshya akubeshya ariko ari umuntu nge nakunze mu buzima arakubabaza ku mutima wanjye wose nawe nago yara nagarambabaza ibani zamfashe saza nambabaza nge nzamuveho mbere ka mbabaza urumva ariko ikintu cy'ambere ukora iko ubanze ukamenye ngo uwo muntu ameze gute ushakisha uburyo ku buryo mwahura mwenyine mukaganira bo serious stuff urumva icyo nashaka kuvuga bivuze ngo umenye umuntu uramukunze utajya kuvuga ngo okay umuntu umufitiye urukundiro ariko icyo cy'ambere ukora umufitiye igikundiro umufitiye urukundo urukunze byara kurenze wamukunze yanakurenze ntabwo uzi ukuntu ugomba kumwitwaraho ariko ikintu cya mbere umuntu akora ntabwo utekereza gukanya sex ikintu cya mbere ukora ni iki uramutwara ukabanza ukamenya se uwo muntu atekereza gute ese mu bitekerezo afite murahuje kuri iki gihe ntabwo njye naryamana nawe kandi igihe nshaka kuryamana nawe kubera ngukunze kubera nzi ko uzambera umugabo cyangwa tuvuge ngo umugabo ateza akazambera umugore ariko mu bitekerezo ntabwo duhuje ariko ngo byongera urukundo babo Huya uzahantu biryoha ni kumenye ko umuntu muhuje mu bitekerezo kandi ngo byongera urukundo ufite na plan oya ahantu biryoha kurusha ni wa wundi muganira akakumva 100% nawe yakubwira ibyo ukamwumva mukabona ko aho mushaka kugera rega kugira famiye ntago bivuze ngo kuba umukeneke ibaze ko ufite umugore ufite mu budage tuvuga ngo un man me träume on a une forme de vision kandi koko baba bakaza uzi icyo bivuze umugore umugabo with dreams n'umugore ufite vision bagera hano kure umugabo akubwira ngo vision eh man shiri nge mfite dreams yo gukora iki n'iki kubera umugore afite vision yiwe n'ubwenge bwe kamwe ngo kishiri reka rero n'ubu ufite ibyo bintu reka ngufashe mu gutekereza bikore gutya na gutya umugabo akavuga ngo reka mfate kashe zanjye numva umugore wanjye ibaze ko bari ari bo baba bakire yes umugore n'umugabo ni team ikomeye niyo mpamvu Imana yakoze n'umugabo n'umugore ariko babo reka team ikomeye n'umugore aba afite ubwenge noneho babandi bahastaringa mu birenze noneho nibo baba amamiliyarderi baba baramutota afite umugore yaranutse avuga ngo umugabo wanjye no nakwihaye impeta sinshaka kunsubiza hahandi ndashaka ko tugera hariya hejuru babo reka nkubaze akantu gato kenshi iyo abakobwa baje mu muziki yego ahantu umuziki abantu bawufata kandi mama wari umunyarwandakazi umuziki abantu benshi bawufata nk'aho ari sekiteri ibamo ibirara ya feke sekiteri nyine idasobanutse kandi abamo amafaranga menshi abamutishyiramo amafaranga menshi n'ibiki n'ibiki akenshi umukobwa aje mu muziki imiryango akenshi bitekereza yuko bazamutera inda azabikira umugabo se ntagatera inda umugabo ntagatera inda arayitera nicyo mvuga rero ntabwo mama wigeze agira ubwoba ko wenda bashobora kuzamuterera inda umukobwa uzi icyo gitangaje biterwa n'uko umwana n'umubyeyi babanye first of all biterwa n'uko koko niba ufite ubwoba ku mwana wawe ugagiye mu muziki ngo azabukirara ubwo rero ntabwo wamureze neza first of all ni ikintu n'ubundi kibazo kiba ari mama ni ababyeyi ariko niba wareze umwana wawe neza ukaba waramwigisha ubwenge ari muto yagira mu muziki cyane akagira iki nta n'umuntu wamushuka ese babo ntawe wagushuka akagutera inda wapi njyewe navutse mfite ubwenge bwo hanze kandi mama wanjye yarambwiye ngo babu ikintu cya mbere ugomba kumenya mu buzima gira ubwenge bwo mu mashuri kubera ibyo bintu n'ubushaka kutaba mu mizishe ntabwo nzi iby'ubushaka bizagufasha mu kazi
ariko ubwenge bwo hanze nibwo bwa mbere mu buzima ngiye reka ngwize ukuri ngiye mfite ubwenge kurusha bwo hanze kurusha ubwo mu ishuri nabo nabe ariko ibaze ko ari byo bimfasha gutera imbere ukambwira amagambo ngo mani ngo nakureba nakumva fine ikomeza ntabwo wanshuka ndetse n'ikintu atafite ku buryo waza ukambeshya mu matwi yanjye ngo babo urabizi ngo nza aho ngeze ubu n'aba famiye yanjye aho tugeze ubu ntabwo ari wowe bitufashijemo kandi nanjye nimbyubakira nakabirwaniraho nanjye nzabigeraho atari wowe mfimfashije ngo uze kumbwira ngo baby ngo nagusohokana twajya iri muri se ngo nzasohokana papa wanjye nirebere papa wanjye mbwira ngo je t'aime papa ariko mfite icyifuzo kimeze na gutya na gutya papa ngo umupapa ufite abugore ugenda gucitinga ibiki ewani mvaho unagende sinye n'aya amafaranga yawe never ibyo nambaye ibyo ndya naguhari nago nkuzi utangiye kuza mbwira ngo nzakugeza he uzangeza he aho ngeze niwe wahangije nuko bimeze ese aho ngeze niwe wahangije none se babo nta kintu kibaho umuntu yashukisha babo wapi kabisa keretse ari urukundo nagukunze aho niko navuga aho wanshuka nagukunze akavuga ngo nagukunze n'umutima wanjye bivuye mu bushuti udashaka kumbera aho wanshuka kubera urukundo rurashukana sibyo hari ibyo umuntu atabona iyo wakunze umuntu aho wanshuka koko ariko igihe ndagukunda gukunda like a friend sasha ntabwo wambeshye njyewe uzi ukuntu nimere ndakumenya nakicecekera nakumva ibiganiro byawe ariko nanjye kukumenya ukashiduka nakuvuyeho si umenya ngo babo yamvuyeho gute ariko icyo gihe mba nakumenya ukuntu uri ikigoryi uzi ko urimo kumpanga ngo babo ngiye kukupanga kandi njyewe nagupanze ishuri zingahe zose nakumenye mvuga si mu mwihorere cyangwa nanjye mushiremo akadomo mwereka ko atagomba kunyine ubu hari abajama bari bazi yuko bashaka kuzatura hasi babo ikibabaje ntabwo bazanabishyura ntabwo ikibazo iki nshimisha imana barananinya imana ishimwe barananinya bagenda bavuga ngo we have a crush on babu yee wahura nanjye nari ururimi rusohoka reka dukore akabe wajya kuri youtube ngo ngende babu yego ngewe crush irenze ntabwo nkuzi wahuye nanjye ntabyo umbwiye ngiye basi nanjye ndi umukobwa uzi ko wagira ngo ndi igitipe ubaze ko ngukunze nza kukubwira ariko uri ikigabo ugomba kugiramo imbaraga urambonye urirutse uravuze ngo ntabwo namuvugisha babo nyine ubwo baba bifunze ntabwo nicyange umuntu wese nzi umuntu wese wambonye ahantu hose n'abafana babivuge wamenye ahantu siniyemera sinifunga uramvugisha nakaguha urukundo keretse uhuye nanjye ndi muri stress ndi muri bintu byinshi nshobora ndakubwira ngo amusosore ndaje ngo uvugishe mu kanya cyangwa nakiciraho ariko ntabwo njya babo ndashaka ko abakobwa bigisha abakobwa bo mu rwanda buriya hari akantu uvuze numva kararenze kabisa uravuze uti ngewe nta kintu na kimwe waza unshukisha kubera yuko ibyo maze kugeraho ahantu umuryango wanjye ugeze ntacyo wabikozeho hano hanze dufite abakobwa bo mu rwanda batewe inda benshi abari munsi yawe bari muri 14-15 aho ngaho hagati aho ngaho 17 bagiye baterwa inda n'ubu ngubu bari guterwa inda ni benshi cyane reka numve ibanga mwebwe mu budage mukoresha umukobwa wo mu budage ntabwo ari abadage n'umuntu wese no muri amerika ibyo bintu bibaho no mu budage nyine abakobwa bo hanze mu bindi bihugu biragoye ko wabona nyine banza wumve icyo nkubaze biragoye ko wabona nk'umukobwa wo muri amerika ungana na babo bateye inda atabihisemo biragoye ko wabona umukobwa wo mu budage hari noneho niho biba byinshi kurusha hano se cyane uzi mpamvu oke donke ikintu cyonyine cyo hanze baturusha nyine mu rushe cy'abakobwa ba hano mu rwanda cyangwa nuko mama aba yarakubwije reka nyikubwije nge basha banyange cyangwa bankunde ariko wambaye isaha nziza reka mbikubwire uvuga merci sheri wanjye uzi ikintu kibi cya hano bagushukisha n'amafaranga no kugusohokana kubwira ngo esheri wanjye ndaguha amafaranga ngo aya n'aya kubera ngo nanjye hari igihe mama wanjye namubaza reka mvugisha ukuri hano mama wanjye ari ukuntu akwigisha ubwenge reka ababyeyi impamvu batagwa nubwo yaba ari umukire umeze gute hari igihe adaguha amafaranga wifuza ku buryo umenya ubwenge sibyo kubera nawe aba yarayakoreye aba yarayavunikiye sibyo ariko akakwigisha kuvuga ngo oke n'ubushuti ukamusaba ijana akaba ngo yawe 50 ariko cya kindi kirimo kugushuka kigwaye noneho 500
cyangwa miliyoni. Urumva ukuru babica mu mutwe ni amafaranga. Njyemba mbona abakobwa bahano ari ibidebiri. I swear. Kose amafaranga azakugeza hehe? Urimo kwica izina ryawe. Amafaranga arashika. Urimo kwica izina rya famiye yawe. Sibyo. Kwera icyo gihe hari njyewe aho nzi abakobwa babikora kenshi. Barabana Shaimani babana ryamana n'abagabo bafite abana. Bangana nabo. Yakubera papa. None nibaze uwo mu papa nago muzi. Uzanamubera. Akaba ari none na partner wa papa usubimenye. Uziko nibyo byica papa wawe mu kazi bro. Umutipe nahagaze ko ari umukobwa wawe. Aravuze ngo bro ko akundi bigabo bivuga nawe bemagambo menshi ngo ewane ejo. Nawe nije kobwa. Uri chayari, uri business staff, ufite ibibazo byawe maybe umuntu asagira ibibazo muri famiye. Umutipe kweretse ifoto y'umukobwa wababara cyangwa wakwishira. Uzi ko icyo ni cyita wekegereza tuvuga ngo amasaha yose ngora n'amasaha yose ngira. Cha gushimisha abana banjye kwera umugabo nawe icyo gihe naga bakitekereza umugore. Abatekereza abana. Ashizemo imbaraga ze zose bakweretse ifoto ngo umwana wawe turaryamana. Icyo gihe umwishe mu mutima niko wavuga cyumuka kimujomba. Kuri icyo gihe umweretse ko papa ntacyo avuze ibyo byose akoze ntacyo bivuze. Harimo kukuyakira amazu. Njyere ka mbwize ukuri. Papa wanjye niwe mugabo natereta kuvuga ngo nta kintu kimwe kibaho ariko ndamubwira ibibazo byanjye. Mwe ngo niwe mama wanjye atanyumvishije. Ndabwira papa wanjye papa je t'aime. Ewana mama ntabwo arimo kunyumva. Please I beg. Nkeneye ubushobozi muri ibi n'ibi n'ibi. Ariko ntabwo ngenzanye ndakwigurisha ngo ndashaka gukira mu buryo bute. Njyewe nzashakisha mu gukira mu buryo uko ababyeyi banjye babigerageje. Nanjye nyire mu buryo bwanjye ariko natigurisha mfite icyubahiro cyanjye. Icyubahiro ni ikintu cyambere mu buzima. Ariko abakobwa hano ngira ngo abenshi ntabwo bafite n'amafaranga. Erega baba wowe uvuka muri famiye zikomeye mwana. Oye sheri wanjye. Aho ariho natwe twavuye tugomba gushimira Imana. Sibyo? Ntabwo umuntu agomba kuvuga ubuzima umuntu yaciyemo ariko ariho natwe twavuye ahitwa papa wanjye ahitwa mama wanjye nanjye mbaho ariko aho tugeze n'Imana na discipline umuntu agira umukobwa hano umuntu yamuha miliyoni akayanga nanjye wayama ntabwo nabigukorera hari abagabo benshi babimbwira ariko ntabwo mbikora n'abaseka ariko aba hano bo bahita uhano wamuha miliyoni akabyanga hari n'abamwe bafite ubwenge sheri wanjye harimo abafite ubuhamya ndabyemera ariko hari n'abamwe bari ibidebiri mu mutwe nyine bumva amafaranga bakumva ngo 500 ararenze iPhone yabona iPhone agasa witwaye Imana icyo uzi ikintu impamvu ngiye mba mbona bari ibigoryeze ari bamwe babaha miliyoni 3 cyangwa 5 cyangwa kugurira imodoka akakubwira ngo reka turyamane without condom urapfuye urwaye sida aya mafaranga azangira kukukiza ko ntacyo uzinjoyinga kugira ngo inzara ikwice uzayinjoyinga se ndimo kurwara ndimo kupfa it's better ko n'amafaranga nagera ko nakiberaho neza nakahastaminga ndishimo gushakisha ubuzima bwanjye ngo mbeho neza bro wowe n'uwakugurira imodoka nta kintu yaza kubwira ewana wapi none si imodoka nimfite se babyeyi banjye bayimaye ari igitipe cyaje kinyereta inkinga ngo kirayima ngo nyemere papa wanjye na mama wanjye si bayima ntayo ufite rego buri famiye werekana seri ufite mu buzima ubereka vision yawe ukavuga ngo mama niki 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 hari ukuntu nobody is perfect nanjye rige nagana n'ababyeyi banjye bakavuga ngo okay baba rifite ibitekerezo byiza ariko hari nanjye arahano abaganiriza bakavuga ngo hano narimo gutekereza atari mu bwana sibyo because I'm still a child I'm still a kid I'm 20 ngiye kuza ama 21 nawe mfite 33 cyangwa iki 21 wowe wemerewe kurongorwa ndabizi ariko ntabwo umuntu arakura akura cyane na mutoya cyane yes ndacyafite ubuzima imana nibumba so ukabaganiza bakabiguha uzi ikintu kiyo muri famiye ni kwereka umubyeyi ko you're very serious in life n'umubyeyi ufite 20 yanyuma yayaguha mweretse kuri serious nta modoka ufite umugabo akayikuzanira nyine reka twumve kese y'abakobwa bahano mu Rwanda twumve impamvu bashutika ni iyi umuntu amuhaye imodoka uwo ni boyfriend yose barakundanye for real n'abafamiye barabizi ari umugabo w'inshuti sibyo ntabwo nabyemera keretse famiye yanjye ibizi ko ari boyfriend wanjye tugiye gukora ubukwe akanzanira imodoka akankorera byose nanjye nabyemera kwereka iki gihe ugiye kumbera umugabo apana umugabo uza kunereka oya hari bamwe bakundana ntabwo njajinze abantu babaha imodoka ari bazi ko ari boyfriend ari n'igihe abagabo bashuka abakobwa nyese umugabo ufite urugo ufite abana batanu barimo nabo mungana nabo namukunda unanamukata nanamurega yes kora ngiye mvuga ngo icyo utifuza ko bagukorera kitivuza ko bakorera umwana wawe cyangwa wowe
suza bikorera abandi. Ngo guteresa bahita bivuga. Nima natifuza ko ningira umugabo ko umukobwa aryamana n'umugabo wanjye. Sinzabikorera uwundi nubwo nago nzi uwo mugoriye. Ariko ndabizi ko mufite n'abana. Kigenza ngo nzategereza ku mugabo nzategereza ku mugore. Vuga ngo nago nifuza ko nange bazabinkorera. So nange nago ngiye kubimukorera. Kigire nago nzaryamana n'umugabo we. Kigire nago nzanaho muha interest. Kigire nago nzanita telefone yiwe. Uzamubroka. Ngo yari n'igihe uha umugabo telefone yawe kurya guhamahoro. Hari n'igihe utanga nimero zitari zo. Ariko hari igihe ari ikigabo cy'ikinyabwe gikabwa barekanye bipe ukabona fone ntabwo iciyemo. Katavuga ngo nibeshye. Ugiyemo. Ikintu ukora utayimuha ariko yaguhamagara si umwibitabe hari n'igihe unamubroka koko. Ariko icyo gihe uba wamuvanyeho ku buryo aguha amahoro yawe. Urumva. Nese babo abakobwa bo mu Rwanda ni irihe somo waba? Kugira ngo iyi myumvire ufite. Urumva babo. Nubwo uvuka mu muryango wenda wisumbuyeho. Aho mwavuye yes ndabyumva nyine abakobwa babivana muri hesomo bakwiye kwitwara gusa bagira ubwenge bagende mu kwiga nubwo ari abakene ni umukene yes ariko abigenze gute umukene se ko ari abakene bava batagiye kuryamana n'abagabo ushiduka babaye abamiliyarderi be focus on your visions gira vision gira icyo wifuza uvuge ngo in 5 years in 10 years ndashaka kugera hano kandi nubwo ngo in 10 years nashaka kugera aho ewa nubushema imbaraga muri iyi myaka 10 urwane nabyo koko nubuguye hasi haguruka wongere urwane nabyo ntiwongi kugwa hasi kwera hari igihe umugabo azari sponsor ati ukora utuntu tu nyine icyo gihe icyo nababwira bazakunda umugabo ndavuga umugabo wubatse urugo si bazamwemerere kwera icyo gihe man kwera icyo gihe urimo kwicira urugo rwa man icyo gihe urimo kwiciraho n'umuvumo kuri wowe urugo rw'abandi wa wase urimo kurwica cyane urimo kwicira urugo rw'abandi we shakisha umugabo wawe basi gerageza mu rugo uburyo ariko switch urugo rw'abandi njye mfite papa wanjye na mama wanjye bakundana cyane uje kwica urugo rwa papa wanjye na mama ukabimenya ni izina ry'Imana na switch kwera urukundo bagirana uko bayishe wowe yes abanyishe njye wowe yishe famiye abana bamenyereye imyaka n'imyana ko babona papa ngo bagiye muri holiday haje ikigore kimuhaye happiness ariko nago umugabo amukunda umenye ko abagabo benshi bakora ibyo bintu bakunda abagore babo kurusha uwo baryamana nabo ikintu uzakimenye ariko icyo gihe urimo kumwicura urugo abana bafite imyaka 5 cyangwa iki batangiye hanze abakobwa ko buzuye se babo bazarinda bashakisha ubuzima bwabo bro se abazungu nago babayeho neza mpamvu abazungu baturusha nibuye bazi kufukosinga kuri vision urumva uwo mukobwa muha aha happiness umusaza umusaza agasara oya umukobwa ntago aba anakunda uwo mugabo aba arimo gushaka kumutwara amafaranga ubwo rero ni ubugoryi ubu urimo kunyereka ko nta bwenge ugira mu buzima bwawe kure nta bwenge ufite wo kugenda gushakisha amafaranga ubirwaniye naho urimo kugenda gushakisha amafaranga urimo kwica urugo rw'abandi ariko amafaranga birangira yabonye birangira ababonye ariko asamene ariko sha ayo mafaranga imana ntabwo yakubabarira yeswe to god nawe ntabwo imana yamubabarira nawe ntabwo azagira urugo rwiza kandi nawe azakunda umugabo we yifuza ko umugabo we atamucitinga ariko kubera nawe wabikoreye abandi nawe umugabo wabigukoreye nawe wumva agahinda uwundi mugore yagize bene abo ntabwo bashaka kuzagira urugo babo ubwo rero ni ibyawe njye ntabwo twumvikana izina ry'imana ese njyewe wabikora business kuvuga ngo hari business y'ibyo bintu hari business wari wabona abantu bitwa abasirayi kwini bafite gahunda yo kuzashinga urugo sasa ukuntu bimeze umusirayi kwini ukuntu njye ntabwo nkunda abasirayi kwini ariko ntabwo mbajajinga ntabwo nzi ubuzima baciyemo ibyo nibyo nize kera reka singubeke kera narabijajingaga cyane agahura abantu babinsobanurira ko nagiye ntabwo mbyumva mbavuga si ubwo bwenge bwavuye he ku buryo atangenda gukora university cyangwa akagenda gushakisha akazi cyangwa agakora ibindi bintu ariko ntabwo wamenya impamvu babikora ariko umusirayi kwini umwishyura amafaranga yabikarangirira aho akagenda we yari guma mu rugo rwawe uri umugabo ugafata sirayi kwini ukamukubita imana izaba uzahana aba bantu bazenda kwa satani I swear. Nabonye ubushari avuga ngo ubundi umusirayi kwini njyewe ubundi kunabitaga. Kwa shitani nk'amezi atatu kakazanya. Njyewe sinshaka no kwagira. Sinshaka kunamumenya. Satani mva ku ruhande usuza na nyegire. Satani tuka gute mu kidage. Roho yanjye, toife. Roho yanjye ntabwo ari iye. Ni imana ariko nanjye ndi umunyabyaha nuko umunyabyaha wose uko isi yabaho. Perezida wawe ndamukunda ariko nawe ni umunyabyaha.
mama wanjye nawe ndamukunda nawe n'umunyabyaha nabana banye nzabyara nabaza bari abanyabyaha nabana abanyabyaha icyambere ni kukunda imana witeka ukarayikora mu buryo byose ushoboye sibyo satani bijyane imana isikenye kundira yandinze ibyaha ngenekeza kare ari byo bikuru nibe yakurenze ryamana n'abagabo bro imana yarabindinze bro icyo cyanjye ubundaki bega imana nziza ese bangakoresheje ni rihe babo nifuza imana ibyo ndimo kukubwira ari gina muri iki tipe cyangwa iki cyangwa iki ndaka ariko bikarangira nkubwiye amagambo gusa ati we ewan ukashiduka ninjira mu modoka ari nkusezera ngo nahejo kandi ari sinzora no kuguhamagara soza no kunyumva kandi wamugezeho crash crash bibaho crash bibaho nezigira crash bigahita bigarukira aho ngaho reka wambwira ikintu ngiye crash yangiza ukuntu bimeze ngende mu rukundo quality time. Quality time is very important in my life. Mm. Quality time is about family, your boyfriend or girlfriend. Sibyo. Mm. Quality time ntabwo bivuze kuryamana n'umuntu. Quality time ni ahantu uganira n'umuntu akaguha urukundo, mukaganira, mukumvikana. Yagukora nyine ukumva arimo kugutetesha. Kumva wabaye teta koko. Yes. Nuko ngiye quality time ni kujyana n'umuntu ukareba n'isi. Quality time ntabwo bivuze kuryamana gusa bro. Hari n'igihe ufata indege ukanyura muri uvugiye muri Amerika ugiye kureba isi murahuye murimo kureba ibintu bishyashya ni memories uzi icyo bivuze memories memories ni ikintu cya mbere umuntu mwagiranye ama memories menshi niwe ukunda kurusha uwo ari we wese memories mukayigira nama ukaganira ibyo bindi birizana sibyo iyo wakunze umuntu bikarangira birizana ari igihe ariko ngiye narahivuze ngo ewana ntabwo ndi perfect ari igihe ariko imana yakurenze abagabo imana yandinze abagabo sinzi impamvu ibyo ubwo rero nzayobaza imana narapfuye ese mana wakoze iki ku buryo ibanga wakoresha naryo ntabwo ryoroshye reba ukuntu uba wambaye ariko icyo ni gitangaje ibaze ko n'abagabo banereta nambaye gutya icyo kincanga n'umuntu utarakumenya aranereta ngo uri icyuki sawa nyine hari umukobwa nabwira rero ngo uri icyuki agahita sara akishima akavuga ati yo ninjye wa mbere ku isi akagenda agiye ku isi kare n'abandi bazakubwira ngo uri mubi urumva ibyo niwe uvuze hari igihe wowe wambwira ngo ndi mwiza z'umujama wakavuga mbega ikiri kibi rero urabona abantu babiri reba ukuntu wowe wiyambariye nk'abahungu nta makeup ntacyo njyewe n'ubundi nibandana n'umugabo nibiba nakagira umugabo nzaba natural njyewe ngo ndanacomo kuva kera ndi umwana biriya bintu by'ibi makeup ngo ibi verine mba numva ari ibintu bikabije nta namwe ujya wisiga hari indirimbo twakoze ishiribe dijine ya mbere mu buzima bwanjye yangoye ariko nareba wambaye ijipo mwana muri I want you back niba bega indirimbo banshyizeho ibi verine numva nabiryamye numva nabivanaho ariko nakavuga ngo iryo shuti ntabwo irarangira uzi kwitwa beyibi uvuga ngo mbere ibintu mbese babo ntabwo ujya wirya kwa kundi umukobwa yirya ugahindukira ukihindukiza ukigira gutyo ukigira gutyo kwirya biratandukanye hari umuntu ukabyara umuntu utakabye ubwo rero ngiye naririze mu buryo utamenya ko nakwiriyeho hari ukuntu nakuganiriza sinsa kuzira uko naganira na Eric ukabona nacecetse isoni ryanyishe ujye ugira isoni se baba we iyo nakunze nta n'ururimi rwasohoka banumva nabaye ikiragi namureba ariko yagenda ngo yiba we nkumva namubwira ibi n'ibi n'ibi yahagera ururimi byancanze wamfashije se babo afite indirimbo yitwa yogati ni indirimbo iri kuzamuka cyane ku muvuduko wo hejuru cyane ni indirimbo yakoranye na Bruce Melody ni indirimbo nziza cyane ifite video ewana turashimira imana yogati wayitekereje gute ugashyiramo Bruce Melody nyikora na deben ari ukuntu utekereza na Eric ngira Eric na mama tukorana ibintu by'amaproje twaramutekereje kandi tufana n'indirimbo ze festival ngiye nawe njya nkorana n'umuntu adafana nagufanye ntabwo nagutekereza nubwo wambwira iki ngo ngo ararenze nshaka mvaho ntabwo ngufana ukorana indirimbo n'umuntu ufana ugomba kugufininga
Ari nige wanzanira umustar urenze ufite ngo amabiliyoni zinga yo kuri Instagram. Wa munyereka ewan yewe nakavuga nanga numufana we unamuntware kandi yamendura ubuzima ariko nge nago ngora numuntu umuzima nyeneye umuntu nkunda mvuga ngo uyu muntu ndamufiringa kandi tugenda gukora nanga ndamukunda bivuye ku mutima. Sibyo. So Beni ndamubeni ngubeni. Ngukunda Beni cyane nakumbi. Eh. Wose ndabakunda. Mhm. Wose nabavandimwe. Mhm. Umuntu wese ndamwigiye ikitwa umuntu ariga kuri Ben ari byo nize muri studio ari byo anyigishije cyane Ben ndashobora kuvuga hano hari nibyo Bruce Melody yanyigishije so cyambere ni gukorana umuntu n'urukundo so ngiye nkora yoga ati twayikoranye n'urukundo narabibona tuba n'abavandimwe kandi utangiye no kwereka famiye abari ibindi bintu nyeretse famiye yawe bifata ku mutima koko kwera nanye kuburyo uza mu rugo rwanje mwereke mama na papa na mama mukuru nibikesha uburigomba ubugomba kuburi close kuri mba ngoma kugukunda nago mwereka ngo ko wabanyeretse se wori ndabisko kuzanje oya sabe je myaka tuziranye sabe usko nguzi mu kurusha abantu bose bakora kuri YouTube nakubahana na gukunda ndakubaha cyane mama supereve kibaho yebabawe ukinakorera hehe nina Utaramu boga ari gutyo. Utaramu aramashatu meze gutyo. Baba nkunze rabyumvise. Ndagukundura ndagukunda. Nubwo natarafata umwanya wo kusura famiye ni ibintu byinshi narabizi nzaza nzaza. Nugufera gusa. Ndabisiko ndabisiko mbyemere kuhagera. Uradufera. Oya ndabisiko mbyemere. Ni madama arimo arakureba mu maso. Sheri wanje. Nzaza vuba. Sinzi giye baza kwisora. Kiganiro cyawe ntago cyamucika. Ejo. Ndaba nahageze saa sita mu nkorero ubugari ewana n'isosi y'inyama iwabo we n'isombe ariko isombe kuyibona kuyiteka si ibigoye umuntu aba agomba kubikora nk'agasombe umuntu ashaka kubona isombe sha tuva i Kigali twabitwaye murapakira muri firigo meri hari mama hari igihe upakira hari igihe ukora valise yawe akabivanaho gahita ashyiramo isombe tujye mu Budage isombe ibiki kandi wamubujije ngo suce ibintu mu rugo imyambaro akabivanaho gahita ashyiramo isombe wagera mu rugo mu Budage ugafungura ukabonamo isombe ukabonamo ibiki ukabaza bino bintu byavuye ubundi kimwe nega njyewe urabizi mwana wanjye nari mbikeneye ariko nibyo nanjye nkunda ibiryo kandi narabishimira mama ko hari igihe uri mu Budage ukumbuye ibiryo byo mu Rwanda cyo mu Rwanda ariko ukunda u Rwanda we nicyo kintu nabikundiye shareka nanye ngubaze uru rukundo ngira uru Rwanda ni normal yarije mbyibazaho si urukundo nkundira uru Rwanda ni ibintu bisanzwe uko nyema nibaza nkunda uru Rwanda kurusha ababyeyi banjye ndabakunda kurusha ababyeyi banjye yego uru Rwanda nirwo rwababyaye ngiye nkunda uru Rwanda kurusha mama wanjye kurusha papa wanjye kurusha umuntu wese uri nose uru Rwanda rwanjye mba numva ari ibintu birenze mba numva naravukiye kurya abaturage bavuga ngo ninjyara muri Amerika urumva ntabwo narabishoboye yewe rero ko numvuga u Rwanda kuba narahavukiye ndagushimira mana watumye mvukira ahantu harenze mba mbona u Rwanda njye I'm proud I'm very proud ko ndi umunyarwanda kazi ko hari abarupinga se abarupinga papa wanjye abarupinga hari abarupinga nabo ni fake ntabwo bazi aho twageze se njyewe ndebe ku bikorwa bro njye navukiye mu Rwanda nzi ukuntu nahasi zameze ewana njyewe nazaga n'ikinyarwanda wakihaseho mpaka mameri wanjye sha nubwo yabaye mu Burundi ndeba tuba muri Canada yego nababa ubwo ntuvuye hano tukuntu wari kuri telefone nyine umwe muri bo ntabwo avuga ikinyarwanda namubwiye se uyu babo ko yakuriye mu Budage akaba avuga ikinyarwanda urangiye gushyiramo imbaraga ariko nawe urabona ko bakunda u Rwanda kubona umupetite nka babo ukunda u Rwanda ni sawa cyane ntabwo namujajinga we nyine nkawe amaze igihe kirekire kandi abantu bose amaze imyaka ingahe se mu Budage abantu sosiyete batavuga nta muntu bahura nawe uvuga ikinyarwanda kirekire papa ntabwo avuga ikinyarwanda nyina ni we uvuga ikinyarwanda noze ko mama wanjye nawe ari we wenyine uvuga ikinyarwanda mu rugo papa wanjye akavuga ikidage no kwishura ko ari ikidage gusa of course no german only german no english no french cyongereza turakiga sometimes ariko mu rugo mama ni wowe nyiri uvuga ikinyarwanda ugahita rose ko nge kuva n'ubu nge nyivuga ikinyarwanda kije nako na judge ngo muhungu kuri umuhungu abari giye bafite ubushaka burenze kije na judge nga mama we
araba mama nabo bagenda hanze bakavuga aho umwana wanjye agomba kuvuga ikifaransa nta mpamvu yo kuvuga ikinyarwanda n'ubuturage wavugishije umwana wawe mu rugo ikinyarwanda n'ubundi aho yigira akavuga ikifaransa ushaka kumwigisha n'ose sibyo shaba bamaze ko umwe yambwiye avuga ikifaransa avuga icyongereza nataha wagishije mu kinyarwanda cyawe bro ururimi rwa mama we nuko mama wanjye abikorera ari giye bashwanagara papa wanjye papa wanjye avuga ngo babo agomba kumenya ikidage mama wanjye akamukatira yabaze kwishuri ntabwo babivuga ngo reraze ngo arambwira ngo navugaga igifaransa kurusha icyongereza urumva nibize muri francophone muri international de kigali twize muri martere mu gifaransa mama arambwira ngo naribi yibagirwa icyo gifaransa ariko ikinyarwanda si bishoboka nagataha mama wanjye akambwira ngo urashaka kurya iki se mwana wanjye papa wanjye akaza Unvivada na Arbeit. Rufu kuri bibiri. Umwe akuvugisha ngo ehe. Undi akubaza ibindi. Ukamusubiza n'undi akavuga ngo ehe. Mana Arbeit war gut. Wajya kureba mama mukuru. Ikidage gusa. Mama mukuru umubwije kuri watumye ikidage. Akuvugisha ikidage gusa. Ibaba we nageze mu Budage ndishima mvuga ngo mama mukuru namuzeye bavuga icyongereza. After one month. Ngumva mwana wacu kuva uyu munsi no English ndabareba ndavuga ngo no English iki kidage se genda kizi n'ubwo babo kwa kundi ubwenge nuko bivuze hano mu Rwanda usanga benshi bavuga ati ngeze muri Amerika cyangwa ngeze mu Budage bazi ko mbivuze Amerika niho benshi bakunda ngeze muri Amerika shaka benshi niho bakunda abenshi niho bakunda wowe dream yawe iba ari nk'ikihe gihugu ni mu Rwanda Jyewe nzakura mu mafaranga yanjye yose nzagira mu buzima bwanjye nzayubakira mu Rwanda nzateriza iki Bro president wanjye ama ibitekerezo birenze n'ubutuma nkunda igihugu cyane je te jure president wanjye ndamwemera ndamwemera mu buryo utabyumva mwemera kurusha ababyeyi banjye I'm so sorry n'ababyeyi banjye barabizi nemera ukuntu imitekerereze oh my god uzi ko mureba interviews ukavamo waris umenye ubundi bwenge uri umupeta ukareba interview ye urangiza wirangije interview wize ibintu bishyashya ku buryo uvuga ngo ari iyo urebye ikiganiro cya Perezida Kagame ugaruka postinga cyane njye mba mbona arimo atwigisha ibintu byinshi bro ntabwo warayikurikiye warabirebye ntabwo narayikurikiye cyane njye nakunzana yakatire mu rwego rw'amakuru BBC President, I love you, my girl. I love you very much. Baba, bora ni kila jisuzi zochia biara ndeti. Sha, ura mukoka sha, yasubi yeye baba yeye. Sha, yasubi yeye baba yeye, bro. Bara mukati. Don't come to our country. Oya, na kwa kumukati, na mungu zikuri. Mungu mungira ngo, yes, ya taja mwa sha. Mwenumba, aba, wundi murai, rumba. Mwenumba, nuta china. Na nuko, apa na baba president, baba president wachu. Icyo mukundira aguha facts uretse urakoze abandi ba president tuvuge muri Afrika cyangwa muri Europe umubaza ikibazo akajya gusubiza ku buryo ukunda igihugu donc abashaka kugira ngo umukundi uzi ko president akubwira ngo twange mu dukunda aho twageze it's not you n'abanyarwanda n'abanyarwanda mugende nabo cyane ibyo nibyo ariko usimbe ko mwadufashije urumva ukuntu yavuze ngo barashaka ngo tugire value kandi ari mwemwe mwaje mutubwira ngo wanzure ko ngo bazi si yabyivugiye ndi mu mukurikirana avuga ngo urashaka ko tugire value kandi ari mwemwe mwaje mutuma ngo abantu bava mu gihugu kimwe bicana igenocide yakora abatutsi value niki muzi kuri value kandi ari mwebwe muza mudushuka babo ubundi nta values dufite turayigira cyane twebwe twabaye ibigoryi for the beginning nyine uko tugiye ntabwo twagiraga abayobozi bameze na Paul ariko abazungu n'abana babe bro sindi umuzungu uvanze abazungu bashakisha icyatuma babafata bareba inyungu zabo icyo nicyo rero yemane kawubwize ukuri abazungu nibyaba ubundi ko bose bazapfa se ariyo bimbwiye babo uramutuye na Perezida Kagame sha namuhobera uretse ntabwo ndakubaza uramutuye na Perezida Kagame ni umuntu uhora ukurikira nkuko ntibyanagutungura iki kiganiro kirebye wamubwira muhuye muri wowe nawe gusa sha Perezida icyo namubwira nabanza kumufukamira ubundi ntabwo nyafukamira umuntu uwo ari wese
namufukamira akavuga ngo president ndagushimira koko watugejeje aho tugomba kugera can keep doing the good job keep doing it uracyafite imyaka ijana kandi ayikwifurije imana izagumugisha nzanamusengera paka bigejeho bro nzamusengera kandi imana izamuha umugisha bro uzareba ahantu tugeze ubu uzika oh my god uzende muri Nigeria ngo abaneje icyo baturusha ni iki entertainment n'amafaranga menshi reka natwe turi noneho muri igihugu kinini reba kuntu twebwe tungana sevase ariko reba ahantu tugeze tuvuga n'ururimi rumwe urakoze because nagari twebwe abanyarwanda ni president bro ni president ngiye nkunda ubu president ukora ubikorwa utavuga gusa ngo umuntu bro president ni wawe nduvuga ngo munori kandi ari cyo nzabagezaho kandi akamutora akabikwereka bro abandi ni babandi ngo weye urumva byagera abaturage bararize ngimyaka ine zarangira ryari harije ngo tubusenge urumva uwacu turavuga ngo imyaka ine ko iki ko kigiye kurangira kwera iki giye kurangira twamuhaye imyaka ngiye president ngiye bamaye u Rwanda rwose bambwiye ngo mitema ngiye navuze ngo muzamuhe paka apfuye basi babo 2024 manda ye izarangira kandi uje imyaka yo gutora nzamutora ijana ku ijana nemere no kubivuga nawundi nza nawundi natora yewe ewana president nabana banje nzakunda bagomba kumukunda bagomba kumenya amateka ye bagomba kumenya aho twavuye aho no tugi aho no aho tugeze none se iyo bibwiye nk'abantu bo mu Budage nkabamwemera no barabyumva yewe uzikintu cyancanze nazanye abashiti banje babiri eh ubu hari gihe wabazanye nshaka kubazana kwa kundi bavuga afrike nabi bawumva nyine ari ahantu haba ndabazana ngo mbereke ngo bya bindi mwivugisha reka muhagire mwumirwe umwe naramuzanye arambwira ngo nzaba mu Rwanda umwe yaraje ageze Kigali arambwira ngo ngomba kuba hano ngo nyene uyu mugore mu Rwanda nyene ubuzima hano ngo mu Rwanda hararenze yarambwiye ngo sinzongera kumva by'amakuru mu Budage bavuga ya makuru mubona mu kuri televiziyo nuko yambwiye yaravuze ngo sinzongera kumva amakuru y'u mu Budage bavuga ngo Afrika Afrika ngo ni habi ni habi kwera bo ngo batwereke urabona mu Budage nibyo nange nashikwaniraga mu ishuri mwebwe mutwigisha amafoto mabi gusa berekana amafoto ya Afrika bakana hano nakweretse se basi niko natwe twebwe duno tubavugisha ukuri tubavugaho ibintu bibi mwakoze tukere n'ibintu byiza mukora natwe mu bikorwa ibyo sibyo mwereka aho twavuye nibyo twahuye nabyo ariko mwereke naho twageze I swear to God abana benshi mu Budage bazi ko Afrika ngo nubwo bavuga mu Rwanda babazi kuzabona baba ndi babibigufuka igihe cyose mba hano nubwo abatu abakene babaho no mu Budage babaho na hano babaho no muri Amerika cyo gihugu cy'ambere ku isi cyo ariko nabwo nabwo n'umuturage ugana n'akagufuka ntabwo ibyo narabibona no sire icyo ngewe politiki ndayikunda cyane ariko nikunda muzehe wanjye ewana muzehe wanjye navaho nzababara icyo mvuze mu kuvaho z'icyo bivuze niyitaba imana bro kwari twese tuzitaba imana nzababara mu buzima bwanjye n'ubwambe nzanarira nzagira agahinda mu buzima nzakagira kora ndamwemera bya danje ndamwemera kandi nzakomeza mwemera paka mpfuye nta n'ubundi nzemera mu buzima nigiye mbona ariwe perezida wacu boga kunaba yambaye kunavuga n'ubwenge bega perezida tugira uziko tugira mu perezida urenze kandi ntasaza ntago asaza kubera umugisha w'imana bro imana yaguhaye umugisha urawugira ntabwo ujya usaza bro imana iramufite gutya bro yes imana iramukunda kandi imana igukunze urabibona bro nta n'umuntu wakwanga imana iramukunda bro imana iramukunda yes wabona ariyo mpamvu mukunda nanjye imana iramukunda bro watangiye kumukunda ryari se byaje gute kugira ngo kuva nkivuka naragendaga kera byo gutora na byera byo kwibuka kera bagendaga muri stade ibaze ko ibyo bintu byibuka naragendaga na kareba perezida ariyo afite mbega ibyo ari birenze uko byari birenze ariko babo rwose muhuye wa mugani ushobora no guhita wirukanka hari n'igihe umutima wahagarara perezida namwemera bro ye nkunda ibitekerezo bye ni byiza kandi nzereka abana banjye ama interviews zibikora man interviews zirakwigisha zibamo ubwenge zibamo ubwenge zikwigisha ubwenge bwinshi yes ni n'amahirwe ko wavuze ko uzashaka umugabo w'umunyarwanda nzamushakisha cyane ariko naba atafite ubwenge bwa president zambi utazi kuvuga kuri nzamugenda toka I'm joking iterwa n'umutima ariko
Yego yitwa Babo mwabibonye afite indirimbo nziza. Afite indirimbo nziza. Eh? Babo akoze indirimbo nziza. Ndabishimira Imana cyane. Kandi keep it up. Thank you. Uzakomeza ukora ibintu byiza kandi uzagera kure. Ikindi gikomeye ufite uri muntu akuye kugira nk'urubyiruko nubwo nawe ukiri mutoya ariko kandi ukabutaho mu Rwanda cyane gukunda igihugu. Ni kugikunda bro. Ahantu umva ari kukuntu smearing. Reba ukuntu ari heza se. Aha. Mm? Abakobwa ni beza, abagabo ni beza. Sha nagiye mu Bugande. Mbona abakobwa ni babi. Ndavuga se ahantu ngeze ni hehe. Kuko kurukera abantu bavugaga Bugande numvaga hare. Harenze Rwanda bro. Yera na Eric. Naramaje se gikiri special bro. Imihanda fake. Ibimoto. Iki akajagari twasoka twareba ngo ubukobwa byiza uzikiri baturusha se ni ibibuno ibisura ni fake abanyarwanda turi beza bro Imana yaduhaye umugisha yaba ari umuhungu ni mwiza ikintu cyo nyereza ku bahungu n'abakobwa bakora mu makosa tufite ubwiza koko tufite ubwiza abakobwa ni beza abahungu ni beza ikintu cyo nyereza kibi no hanze biraba na hano kibi cyane rero ni iki sha bakunda guca abagore babo inyuma babaca inyuma n'abagabo n'abagore bagaca abagabo babo inyuma reka mubwire icyo ni cyo kibi cyacu ariko mu bwiza tugire turabugire none ikibi cyacu rero natwe ari n'igihe tugira turabananyebwe n'abari gutabyita ntabwo tuzi gukora tuba twarategeza ko twabaye bikire kandi nta n'ikintu turageraho urumva wambaye ishati wumva urenze abandi bo barimo gutekereza ubuzima mu myaka ijana iri imbere ariko reka mubwize ukuri nubwo twiyemera ariko hari icyo dufite rega icyo dufite izo icyo ari cyose igihugu cyacu kirarenze ikintu cyonyine kigomba kuza hano kimubwije ukuri it's a lot of companies baza investing hano mu Rwanda kandi nawe wakoze wafunguye company hano mu Rwanda nagari ibyo ari byo nari n'ibindi nzakora ariko narabikoze mfite shop nafunguye urayizi ya Sahon niyo nibyo guteza imbere u Rwanda bwa mbere n'ikindi umuntu areba icyo umuntu atangiriraho ariko hari n'ibindi nshaka gukora kandi imaze zabimfashaho kandi zanabigeraho ariko icyo navuga is not about the shops it's about investing about companies big companies bakora big stuff ku buryo abanyarwanda babona n'akazi tuvuge ngo urabona icyo hanze baturusha it's about companies it's a lot of industry bafite ama industry menshi manini bavuga ngo bakora imyenda maybe cyangwa bakora inzoga maybe inzoga turazigira ariko tuvuge ibintu byinshi nyine ibintu byinshi bitandukanye ariko mugira inzoga zikaze nicyo mbangira mu Budage bose tunywa kandi mbona abanyarwanda bari hafi kumenya n'abadagera bakunda tubia twese tumeze kimwe urumva nabirenze ariko ndimo kuvuga ibintu biri companies benshi bavuga ngo mugiye gufata ibihumbi 4000 people bagukore muri company imwe icyo bivavuze ubufashije abantu igihugu igihugu n'abantu miliyoni enye mu Banyarwanda tubivuge gutya ibihumbi bine ni benshi bro ibihumbi bine bataba bafite ubushobozi ukabakora company ukabaha amafaranga ahembwa neza icyo gihe umuhinduye n'ubuzima wa wundi wagendaga mu muhanda gusabiriza umumuhaye akazi sibyo umumuhaye ibyo kwiga sibyo kandi icyo gihe umuhinduye ubuzima uvuze ngo hahandi yaba agasabiriza arahava igirira ubuzima bwiza umwana we abeho neza agire n'amafaranga yo kumwishyura amashuri arenze ubu n'umwana maybe azaba mu minisitiri you never know biterwa n'umwana imana vision y'umwana hari igihe umwana avuga ngo arashaka kuba umuperezida hari igihe umwana avuka ashaka kuba umumizisha nanjye hari igihe umwana avuga ngo ashaka kuba umuminisitiri biterwa na vision y'umwana kandi umwana afite vision afite n'ubushobozi arahagera bro arahagera uko byagenda kose arahagera yego reka tugane ku musozo nabahaye link y'indirimbo yogati ya Babo indirimbo nziza cyane ifite video ibana y'ubwenge ushaka gupinga audio ugapinga ibiki ariko Sasha Vibe yakoze akazi keza muri cyane muri video Babo reka tugane ku musozo niki ufite ku mutima ushaka kubwira umufana wa Babo ahari hose ku isi uzi neza ko turebwa ntabwo turi roko uzi ikintu kinshimishije turebwa hose ku isi yes navuza ka point keza mu kuganira tuvuge ngiye ndi umunyarwanda kazi ukunda igihugu ariko mba hanze so mu banyarwanda bose baba hanze please
simuzavuga ngo mureba president ngo muvuge ngo bikorwa gukora byiza ariko simumufashe mu gukora ibikorwa kora natwe turakenewe mu buzima turakenewe kumufasha ko tukitera imbere sibyo si tuzatuvuga ngo yagiye muri Commonwealth ngo twishimye ariko wowe uricaye hari urimo kurya amafaranga hanze cyangwa winywera inzoga ufata ayo mafaranga ngo yinjize mu gihugu cyangwa ubone ngo kirimo gutera imbere icyo navuga nanjye ndacyari umupete ariko mu mbaraga zanjye zose mfite ni igihe cyose nzahumeka amafaranga yanjye nzazanye hano fashe leta yange gutera imbere so namwe muri hanze mwigisha abana babo kuzatera imbere igihugu kandi namwe mufata amafaranga yanyu muze mu investing hano tutera imbere hose ku buryo isi yose izavuga ngo u Rwanda niryo ya mbere muri Afrika kandi uko byagenda kose bizaba bizaba cyane big time biterwa n'abantu na president wakora akazi ke iki gisigaye nitwebwe gisigaye nitwebwe wewe nawe namucharging wakora ibye ariko gisigaye nitwebwe mu bantu nitwebwe tu nitwebwe dusigaye kubyo tuvuga ngo iwana tujye kumusupportinga tumwere ku rukundo tugera hano kandi mukomeze mu streaming the song Yogati on my YouTube channel mu subscribing mutarabikora Babo aka 8 on Instagram iwana ni show Yogati mureke inzoga mu yino kuri Yogati nuko twabivugaga so enjoy the song kandi ariko noneho vibes uyu mukobwa afite imutse neza waramutse neza ko none wanaganiriye n'umuntu mwiza naganiriye n'umuntu nzi nkunda kuganira n'umuntu ukunda n'umuntu uzi birakoherera kurusha n'umuntu utazi umuntu utazi uraceceka ari n'igihe aba ari kwishyura ari n'igihe utanamusubiza ari n'igihe umubwira ngo nkiza ntacyo nkwaye urumva so ya babo nifuza ko igihe diaspora y'u Rwanda izongera guterana mu Budage abantu bari muri ambasade y'u Rwanda bazashaka uburyo baguha umwanya uganiriza urubyiruko Yes. Sibyo? Cyane. Ariyo benshi kandi bazi ubwenge bafite n'ubushobozi. Baze hano mu Rwanda investing. Wafite business ikora neza, wafite imiziki, wafite n'ibindi bitandukanye n'ibindi bikorwa uteganya kuzahakora. Cyane. N'abandi bazi. Kandi mukunda. Ibyo bintu nzabikora mu mana no mu bushobozi bwanjye anytime. Ahantu hose umuntu yoboza nyohereje nzabaganiriza abapeti. Bamenye ko igihugu cyacu kirenze kandi tugomba kugikunda kandi tukomeza tugomba kugisupportinga anytime paka tunashaje so yeah okay kumuri yabivuga n'abana banjye bagomba kugunda igihugu bagomba kugunda igihugu cyane bagomba no kuvukira eh yes kabazo kanyu muri speech za perezida Kagame wagiye ureba cyangwa se wakurikiye kuva wavuka kugeza uyu munsi nije somo rikomeye wakuye urishimye uzi cyari cyo suvuge ibyo ucaka gukora bikore mu bikorwa urumva icyo ushatse kukubwira suvuga ibyawe kora ibikorwa abakuvuga nabi bereke ko batafite rezo kandi ko nta n'imbaraga bagufite mu buzima bro icyumva icyo kintu bereke ko ufite ubwenge kandi witeho mu byo ushaka kandi witeze imbere mu buzima bwawe witeze imbere igihugu watumye nkunda igihugu ntabwo mbivuze n'uko bivuga ndimo kubivuga ibyo bavuga ariko urumva icyo kintu bavuga suzumva amagambo ngo babari goya kandi suzajye okay ari ahantu nakunze avuga we ninsaho ku uyu munsi nakageza paka saa cyenda za mu gitondo kandi mfite ngakazi saa mbiri nubwo u Rwanda nshimisha gute bivuze ngo inzoga nazo nywa ndagenda kubera mfite akazi saa mbiri nubwo rwaba turyoshye nubwo twaba turirimba gute ariko ntago maguma kubera ngo nguma ku making a show ko saa mbiri yawe y'akazi mfite ubwenge bwuzuye ngo ngende gukora akazi neza numva ukuntu perezida wacu areza ariko kiri nibyo anyigisha ibintu byinshi my guy akwigisha ibintu byinshi anyigisha ibintu byinshi reka dushimire Babo aka 8 Babo wakoze cyane bonne chance wambaye neza wasaga neza ufite indirimbo nziza nawe usa neza cyane ni byiza kuri wowe ebana iyo ni fresh numva gatakomeza ariko reka twari kuvugana amasaha n'atanu reka dusoze tuzongera tuzongera ufite igihe kingana iki mu Rwanda cyahari kwa gatandatu zanjye ndari ibyo kwa gatandatu ejo bundi gitaramo mfite ubona nakivuga ngo nzabimenyesha kuri Instagram ariko nabirangije so ni igitaramo kuri njyewe ni shansi nini Imana yampaye ariko ibindi nzabizana so ngo nzabimenyesha ariko ya so ngo kwinjira kuwa gatandatu nakwanza kurangiza akazi nzanagaruka vuba cyane ariko ngomba kuba hafi ya famiye nawe nugaruka uzahita umbwira nzakubwira cyane yego big time Babo wakoze cyane nawe urakoze cyane kandi Imana igumugisha Imana iragukunda nawe iragukunda cyane kandi amina.